Jenerali Makenga afashwe nta by'imikino ni uguhita bamumena umutwe bya nyabyo. Ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi bwarakaniye ndetse ngo ubu bamushyizeho ingenza, ndetse isaha n'umunota ku wundi ngo ziba ziri kumugendaho bari muriho ku gipimo neza neza, ku buryo kumva ngo yafashwe ngo ntabwo byatungurana ku rundi ruhande. Ariko nanone mu nkuru zikomeye zikomeje kugenda zigaragara ku kibuga cyo mu Rwanda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, tageti ya nyayo ngo ni Jenerali Makenga na mikino, ndetse abakomando bihariye n'abahawe amafaranga barimo baracungira akantu ku kandi. Yewe bitunguranye cyane, mushobora kumva indi nkuru ikomeye cyane mu matwi y'abanyeko. Si ibyo gusa ariko nanone nk'ikintu gikoye cyane ngo ni ukumukozaho imitwe y'intoki nyuma y'uko ngo hari ibitero simusiga byagerageje kuba byafata uyu Jenerali Makenga, ariko ibyo byose bikarangira ku gipimo cya nyuma birangiye neza neza asimbutse urupfu. Ibyo byose turaje kugaruka kuri imwe muri operasiyo ikomeye cyane, ndetse n'ibirimo kuvugwa bikomeye kuri Jenerali Makenga bikomeye cyane. Natwe turaza kugaruka mu nkuru zikomeye twamenye neza zuzuye ubutasi n'ubwenge bukomeye bikomeje kumvikana hano muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu cyiswe operasiyo z'ingenzi ku mirongo y'imbere ku rugamba. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, Minisiteri y'Ingabo ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu masaha make ishize hanze raporo y'ingenzi ku byakozwe n'ingabo za FARDC ndetse n'ihuriro ryabo mu bice bitandukanye birimo Sake ndetse na Kanyabayonga. Humvikanye urugamba rushya muri Axe Rubero ndetse naho bise Nyiragongo Masisi hose. Natwe turaje tukugezaho amakuru y'ingenzi kuri wa 31 kwezi nukwa 2024. Kongeye kubatumira bakunzi bakadasohoka aho muherereye hose, mwese muze duhurire hamwe kuri izi page turambore ingingo imwe ku yindi tudaca ku ruhande. Mwibuka gukanda like, subscribe ni munsi gato iyo video, tujye tubana mu nkuru zigezweho. Abasirikare ba Leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo n'aby'imikino ngo bazarwana kugeza ku rupfu bishe neza abarwanyi bose umutwe M23. Yewe ngikirimo kubakorerwa byo ngo ni ibindi, ariko mu mbunda zigezweho zirimo nka Longtani izo zirimo gukora amashitani ku kibuga cyo mu Rwanda. Birumvikana twinjire muri operasiyo ikomeye cyane yabereye muri Sake. Mwese mwumvishe neza ko imirwano ariho yakomereje kuri 31 ukwezi kwa 8 neza neza amasaha 4 arihiritse. Imirwano irimo kuba hagati y'igisirikare cy'ingabo za Leta ya Kongo n'ihuriro ryabo barwana bahabya cyane ingabo za M23. Nyuma y'amasaha 3 twubagejejeho indi operasiyo yari igezweho nyuma y'uko abakomando bafashe abarwanyi ba M23 bakabirukansa bakadivansinga bageze inyuma. Bongeye baragaruka ndetse ngo basanga neza ingabo za SADC zongeye kwitegura neza ibiturika, ubundi ng'imbunda bazihatamo amasasu ivumbira ratumbuka. Yewe barashisanye muri ruraka, yewe no mu mbunda hatangira kwakamo imiriro bya nyabyo ngo imirwe y'aba M23 ngo niyo yari mu bipimo. Bahuye n'ibibazo bikomeye basiga abatari bake ababarirwa mu 131 bagahita biyongera ku 150 ngo basize ubuzima mu yandi masaha 2 akomeye yaje kuba abana imirenge mu buryo bukomeye ngo ni mu gitero cyari kigamije neza kwihorera ku barwanyi ba SADC nyuma y'iyo mirwano yari ibaye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, muri Rubero hongeye kugaragara abasirikare benshi cyane ba FARDC ndetse n'abazalendo bongera kwirunda ku bwinshi bubaka igikuta muri aka gace. Yewe nyuma y'uko basubijeyo iby'igitero byumvishe ahagana masasta y'igicamunsi kuri 31 bongeye kumvikana muri aya masaha y'umugoroba kongera kurasana hagati y'ingabo za FARDC ndetse na M23. Ariko nanone hakaba hataratangazwa umubare w'abasirikare baba baguye ku mirongo imbere ku rugamba mu buryo butamenyekanye neza, ndetse imboni zacu ngo zirimo gukurikirana neza ku kibuga cy'umurwano zirinze ibiturika hano muri ubutaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande, Jenerali Makenga ubarizwa ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo nk'akarwanya byeruye ubutegetsi bwa Felix Antoine Tshisekedi
mu byo ngaharanira nawe ubwe adazi gusobanura neza ngo yumvikanishe, ariko nanone ngo bikaba bitandukanye n'ibyo abasirikare be ubarimo gukorera ku mirongo imbere ku rugamba. Muri byo byose mwamenye neza byagiye bishirwa hanze na bamwe mu basirikare ba M23 bagiye bashakirwa n'abasirikare ba FARDC. Ibyo si byo tugiye kwibandaho, ni operasiyo yiswe Karabutaka yewe ngirenze na za zindi mwese mwumvishe zirimo za Suja zabereye mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo, abakomando bihariye ndetse ngo nabise machinarize babandi babicanyi Karabutaka neza neza bahiga umuntu kuri tageti ya nyayo bakaba mufite. Ariko nanone nyuma yuko ngashiriwe ho bicanyi ngo nuko yagiye agerwa amajanja mu buryo bumwe cyangwa ubundi, ariko ibyo bitero byose bikarangira bimucitse neza neza ukubera ko nawe ngarabizi neza ngo nakore ikosa yewe ngo nibiba ngombwa baraza kumukurayo ku bibi n'ubwiza. Zimwe muri operasiyo zabaye FARDC ku ruhande rw'igisirikare cya FARDC ngo ni bamwe mu BGP ba Félix Antoine Tshisekedi washatse ko batamuvuga izina wagaragaye muri operasiyo iyo kwivugana General Sultan Makenga. Uyu musirikare ari mu bakomando bihariye cyane hari muri Repubulika Demokarasi ya Kongo ntabwo asanzwe, kuko hari n'izindi operasiyo za gisirikare yagiye atumwamo na Félix Antoine Tshisekedi zose zikaba successful mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ariko nanone ngiyi operasiyo yo gufata General Makenga yaramunaniye bya nyabyo, ndetse ngo bivuga ngombwa ko Félix Antoine Tshisekedi ahamagaza abandi bakomando bihariye, ndetse bivugwa neza ko harimo n'abo bazungu babandi b'abacencuru ngo bazwiho neza ibyo guhiga umuntu bukware bikarangira bamufatirijeho neza bya nyabyo. Abo bose ngo bari muri operasiyo ya Félix Antoine Tshisekedi yo kumuzanira General Makenga ubundi akamubaza impamvu akomeje kubangamira abaturage b'Abanyekongo, ndetse ngo ibi byose akaza kubibazwa bamumanika ku giti ubundi bakamubamba bya nyabyo nk'uko amategeko abyemeza muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ubu yarangije kuba akatirwa urwo gupfa, ndetse ngo ibi ni itegeko ryashyizweho kubafatanya bose no muri M23 bizwi nk'abayobozi ba Alliance Forever Congo, nabo ngo bari muri icyo cyitso cyo gufasha M23 mu kubangamira bikomeye cyane ndetse n'ubwicanyi bushinjwa ku bigendanye n'urugamba hariya ku mirongo bikomeje kumvikana, nk'uko bamwe mu basirikare bagiye bafatwa ku ruhande rwa FARDC bitangaza. Ariko nanone nyuma y'iyi operasiyo yumvikanye ngaha igahora bikomeye cyane General Makenga ngo ku buryo ahari mu mashamba nawe abafite urwikekwe mu buryo bukomeye ngo biragoranye cyane ngo kumubona yize bamwe mu basirikare be, kuko bamwe abiyamwe ababonamo nk'inasi kuko ngo hari abanyekongo b'abasirikare abaturutse mu gisirikare cya FARDC ngo bagiye bajoininga imirongo imbere ku rugamba mu rwego M23. Ariko nanone bikagaragara neza ko bose ngo basa nkaho ari abagambanyi bakomeye cyane ku ruhande rw'umutwe M23, kuko ngo zimwe muri operasiyo zagiye zibatumwa byagaragaye neza ko bagiye barafera bikomeye cyane ubutegetsi bwa M23 aribwo Alliance Fravo Congo mu bigendanye na politike. Byose bikumvikanisha ikintu gikomeye cyane, ndetse ngo nawe ubwo ahari hose abafite urwikekwe bya nyabyo ko GPS yabi muriho ndetse n'igipimo, nyuma yuko ngo indege ziri mu bwoko butaramenyekana neza no muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ziri muri surveillance y'urugamba zikerekana coordinate ya nyayo aho Sultan Makenga aherereye, abasirikare b'abakomando bihariye bahise bamugwaho ngo ubundi ngo bamutunga ikintu cyise bimureya. Izo bimureya nyuma yo kuzibona neza neza yaburiwe irengero, dore ko indake yacukuye ariyo yaje kuhita aburirwamo ubundi akayigenderamo bya nyabyo, benshi bagatungurwa
ukuntu yacitse iyo mirongo ariko nanone ngibintu biracyamukomeranye ndetse ngo bizamubana amazi n'ibisusa mu gihe ngo bamufashe hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo kazishura byose abaturage b'abanye Kongo bahuye nabyo yewe birimo by'ubuhunzi ndetse ngo no kumvikana kwa bamwe na bamwe bagiye bashyirwa mu mvuto bikomeye ndetse ngo bakaba bayiho nabi kurusha yo turi ku mirongo y'imbere ku rugamba mu butaka bwa Felix Antoine Tshisekedi aho bakomeje guhura n'uruva gusenya abarwanyi barwana ku ruhande rwa M23 bikobanje kubabana imberenge mu buryo bukomeye umwe mu basirikare yitangiye ukuri kubikomeje kubabaho ku mirongo y'imbere ku rugamba utashatse ko amazina yatangazwa iby'inkuru n'amakuru y'ingenzi atanze byanyabyo yuzuye ubwino turaje tuyagarukaho mu buryo bwimbitse yewe hari byo muraza kumva mugatungurwamo uburyo bukomeye si byo gusa ariko nanone ku rundi ruhande turaza kwerekeza mu mujyi wa Sake ni birometero 28 gusa kugira ukandagire mu mujyi wa Goma ese byifashe bite ko akomeje kugaragara kuba irimbukiro rikomeye cyane ry'abarwaniwe ayo mu 23 ubashaka kwa advancing berekeza mu mujyi mukuru wa Goma akababayeho kabaye neza gaterera nzamba mwaka wa mugani munyarwanda yaciye n'ako turaje tukugezo update ku munkuru igezweho muri aka kanya nyuma y'amasaha 3 gusa imirwano ikomeye irimo kuba hagati y'igisirikare cya FARDC ndetse n'ihuriro ryabo barwana bikomeye cyane n'ingabo za M23 bazisubiza inyuma yewe ibisasu bigezweho bitangiye kureperinga mu kirere bigaragara byo byose turaje tubirebera hamwe muri izi ngingo si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande aho bita Axelbero byo byose turaje tukugezaho amakuru y'ingenzi byerekeranye n'ibikomeje kuripurana aho byakomeje kumvikana ko sharing yakamejeje ngo za FARDC nta mikino zifite ku mirongo y'imbere ku rugamba ndetse ngo bari seriye bari confidence mu buryo bukomeye ibyo byose bikomeje gutigisa byeruye ibitangazamakuru by'inkomo mashiza M23 si ibyo gusa ariko nanone kandi ku rundi ruhande hari kuvugwa idosi ikomeye neza neza ikomeje gutangazwa neza ko kigamijwe muri iyo dosiye nyuma yuko igiye hanze gari ukubakaho urusyo ingabo za M23 mu cyiswe Save the Date cyongeye kumvikana mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo cyo guha isomo rikomeye abarwanyi umutwe M23 muri ibyo byose uraza kumenya igiteye ingabo za FARDC kongera kwihuza gukomeye ndetse ngo imbaraga zose bakazegerana mu buryo bukomeye ngo bakatagira icyarimwe ku buryo M23 izabura kwihungira bose bose ngo bakabatsinsurira muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo nta by'imikino ibyo byose ngo ni ibyanyabyo byose bikuye hamwe umutekano politiki na diplomasi mwese twongeye kubatumira mu nkuru zigezweho umutekano politiki mwese aho muherereye hose muze duhurira hamwe kuri iyi page mwibuka gukanda subscribe like ni munsi gato iyo video tujye tubana mu nkuru zigezweho umunsi ku munsi kuri uyu wa 31 kwezi kwa 8 mu masaha y'igicamunsi niho umwe mu basirikare bo ku ruhande rwa M23 tashatse ko amazina ye atangazwa yitangarije amakuru y'ingenzi y'ibirimo kugenda biba kuri bagenzi be bari mu butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo nibyo ngo bakomeje guca mu buribwe bukomeye ndetse ngo ibyo bari biteze ko bazageraho bisa nkaho birimo kugenda bigenda bicika intege mu buryo bukomeye kuko ingabo za FARDC ngo naziborohe umunsi ku munsi baba bamena imitwe ndetse ngo narubwo bakigereranya nabo ku bigendanye n'ibikoresho n'ikiswe financial ku bigendanye n'ibyo gutunga abasirikare ku mirongo y'imbere ku rugamba yewe ngo ubushobozi busa nkaho bwamaze neza kugenda burangira byose ngo bakumvikana aba M23 ubwabo bikomeje kugenda bigorana ku mirongo y'imbere ku rugamba
ku bigendanye no kubona icyo kurya ndetse no kubabazwa bikomeye, kubura imiti ndetse n'ubuvuzi bukomeye bwakwiye kuba bakorerwa ku bagiye bakomeretswa n'amasasu, ndetse bamwe na bamwe yewe ngo bagiye basazwa bikomeye cyane n'ibitero bagiye bagabwaho, kuko imitwe yabo ngo nta n'ubwo igitekereza neza, bamwe na bamwe kubera ngo amasasu rutura n'urusaku rwayo igiye abaca hejuru. Bavuga neza ko bamwe na bamwe baba batazi n'icyo barimo kugenda barwanira ku rundi ruhande, ariko nanone ngo kubera ikintu cyiswe pressure yewe ibasunikira gukomeza guhangana ku mirongo imbe ku rugamba, byose bakomeza ngo kwiyahura mu masasu bameze neza nk'abasazi muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo. Ati nubwo wumva ngo bagiye dufata uduce, utwo duce ni nk'aho tutari mu maboko yacu, hari n'igihe ngo dutunguwe abasirikare bo ku ruhande rwa FARDC bakaza bakadukoramo akazi, ndetse ngo bakatwica ku bwinshi, bakatunagamo ibibombe. Yewe ngo ni ibintu biteye ubwoba ngo kubona bamwe mu basirikare batandukanye bakomeje kugenda babura ingingo zabo, nabyo ngo ni ibintu bikomeje kugenda bitigisa neza neza abarwana ku ruhande rwa M23. Uyu musirikare utashatse ko yivuga izina yanze gutangaza byinshi ku bigendanye n'umutwe M23, aho bamubajije aho abarwanyi bamwe na bamwe ko babona ko ari benshi umunsi ku munsi, ndetse ngo bakagenda biyongera aho baturuka ngo kubera impamvu z'umutekano. Yewe yanze kuba yatangaza akari ku murori natwe tubirekeyeho, ariko nanone turimo gukurikirana akantu ku kandi ko byarangiye nyuma y'uko ibiboko byari impande ye, ndetse akomeje kubazwa bikomeye cyane mu gihe ingabo za FARDC zo zakariye agahari na mikino ndetse na n'iby'imishinyiko bafitanye nawe. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande ku mirongo imbere ku rugamba twerekeze muri Sake, n'ibirometero 28 kugira ukandagire mu mujyi mukuru wa Kivu y'Amajyaruguru. Aha neza neza niho akomeje kuba irimbukiro rya M23, ndetse ngo nibashaka bashiririmbi mu buryo bukomeye. Aba basirikare babarirwa mu 120 masaha 3 gusa, bitangajwe na etamajuri y'igisirikare cya FARDC ko baguye ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ariko nanone abanyamakuru bari ku mirongo y'imbere ku rugamba aho bakavuga neza uko operasiyo yagenze, ntabwo tugiye kwibandaho mu buryo bukomeye. N'ingabo za SADC n'ingabo za FARDC yewe bivugwa neza ko zatatswe kuri mirongo y'urugamba, ariko bakaza kwihagararaho mu buryo bukomeye bagasubiza inyuma ibitero bya M23. Ikintu cyaje kubashobora neza neza ku mirongo imbere ku rugamba ni ikiswe imbunda rutura yiswe long artillery, yari irimo ikintu cyiswe amabombe karabutaka. Kuba bakubisemo amabombe abiri gusa basubira inyuma batumva batanabona, ndetse ngo n'ingabo za FARDC zirakomeza zikwamiraho mu buvumo neza neza ngo baracungira akantu ku kandi, ngo nta n'ingabo M23 yongeye gukoma cyangwa ngo yongere kurasa ndenaha. Ariko ngo baje biteguye neza neza ko baraza kuhakora udushya, ariko ibyo byose imigambi mibisha ikaba yabapfubanye ubuhanga budasanzwe bw'abakomando b'igisirikare cya FARDC bafatanyije n'aba SADC bikomeje kubatigisa byeruye, ndetse ngo bikomeje no kugera neza neza ku bayobozi ba M23 aho bari hose bari kugenda bacungira akantu ku kandi, ndetse ngo noneho nk'ibipimo by'aba bayobozi nibyo biraza gukurikira mu buryo bukomeye mu rwego rwo kurangiza intambara. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande muri teritwari ya Rubero aho naho bita Butembo hongeye kumvikana imiripuko ikomeye cyane igasigara abasirikare 22 b'igisirikare cya M23 bose bagahita babura ubuzima mu buryo bwihutiyeho. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande twagarutse mu kibaya cya Nyiragongo neza neza harimo imitwe y'abitwaje intwaro zigera muri 6 ndakeka neza bongiye kwikusanya bagaba ibitero biremereye cyane ku murwe M23. N'imiriro yatangiye mu isa 6:31
kwezi nukwa muna ni humbibiri na makumyabiri na kanere bitwaje ibiturika ubundi ngo bahatse umuriro ivumbi ratumuka na n'ubu rugamba rukaba rugikomeje ariko nanone abaguye ku mirongo y'imbere rugamba ntibaratangazwa ndetse ngo ubu byashushe cyane ingabo za FARDC muri iri huriro ryabo ngo biteguye gusubiza inyuma abarwanyi ba M23 ngo bakava muri iri shyamba neza neza ngo ibikomeje kuba ngo nakase mu rukwe ndetse na Kamurori mu gihe bivugwa neza ko ngo bashaka kubagota aho ku mirongo imwe ku rugamba ngo bakabahagoteramo hagati neza neza bose bose ngo bakabamara nk'uko babiteguye mu biri operasiyo ikomeye cyane ndetse ngo yamaze igihe kinini yitegurwa mu buryo bukomeye. Si ibyo gusa ariko nanone ku rundi ruhande Kinshasa nyuma y'uko bigaragaye neza ko harimo kwitegurwa intambara y'injyana muntu yewe bise rutura ikomeye bikavugwa neza izatuma aba M23 bose barimbukira ku mirongo y'imbere ku rugamba. Ibyo byose bikaba byatangiye gutanga sample y'ingenzi nyuma y'uko hemejwe ko ibisasu babandikiye bitangiye gukora akazi gakomeye bikaza gutangazwa neza ko none cyiswe Save the Death Team kwatakira icyarimwe ndetse ngo bakaza ku bwinshi byongeye kuba bisavinga bikomeye cyane. Ibyo bitero bigiye kumvikana bishya hano muri ubutaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo ni ibikorwa ngo batekerejeho neza kandi ngo bifite umusaruro. Yewe M23 ngo